Umva, reka nkubwize ukuri, nanakubwiye, sibyo? Nanakubwiza ukuri, inama wihitiyemo ntabwo ari inama nziza, wahisemo nabi. Uriya muhungu ni uwo kukoshya akagushora mu ngeso mbi, uri kumva? Ubwo Nta mwagambaniye. bindi bintu byiza kwifuriza. Wagize ute? Nanjye nakugambaniye, nanjye nagiye kugutoragura bagushuka ku gipangu, ndakugambaniye, nakugambaniye. Ikintu ngiye kwigaho ni ikintu kimwe: utinda gutaha mfunga. Mu minsi mabi ngiye guhangana nawe hasi hejuru. Wari waratunaniye. Umva se Priska, we, umva, igihe bakubwiye wanze, baraje bakunshobore ko imico yawe nayimarije kuyandura, imaze kongera aho ngaho. Urumva neza? Ariko tuvugishe ukuri, imico mfite ni iyi? Imico mibi yo kwicarana n'abasore ku ishuri barananiranye, umuntu atakugira inama ngo mvura ukuntu mama abayeho. Nta nubwo Ubundi ahantu twavutse. Ko natiga ku kigo kimwe nawe, ko nagendana nawe, ntari bikaduhamagara. Umva, ubundi ndarwana n'iki kanjye nayarangije? Mimi, enda hano kaza abisobanura. Mimi se, Mimi ndamuzi, mujyana ku ishuri. Ariko ye, ariko Mimi uzi ko umaze bajyana ku kunanirana. ishuri. Mimi bajyana ku ishuri. Ibintu byose baba biziranyeho. Nayi baba biziranye. Uretse mimaze twumve. Wowe ushaka ko tumenya ukuri, mwibarize. Njyewe mubaza iki? Mubaza iki? Mimi, mbwiza ukuri, ku ishuri aho mbonana n'umuhungu. Nta vandimwe mfite we, abahungu neza ukuvuga ngo uba uri kumwe n'abahungu. Ngo mba ndi kumwe n'abahungu. Do, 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 do. Agenda gukubita mukuru we, do. Umva, twaserera, twaserera. Mukuru wacu asigaye Cisha aturega. makeya. Cyangwa nanjye se? Ngo ni njyewe da. Prisca, uramuyobewe? Ntabwo ari wowe wiriwe ubwira mama ari mu gitondo mugiye ku ishuri? Nari nubwo nari ndi muri salo, nari ndi kubumva, urumva neza, ariko wanananiranye none ngo inyi mu gitondo abahungu mwe muri kumwe, ngo nimba ari ngo ninde ndera, ngo harya ngo ninde? Nimba ari Ariko ninde, nimba Mimi- ari ngo Mike, nimba ari Mayi ninde. uwo ngo Mayike. Mimi. Ntukambaze. Mike uramuzi? Njyewe uwo Mike ntawe nzi. Ni Mayikazi. Uwo Mike ntawe nzi. Uracyahakana se? Aba ari kumwe n'abahungu. Itonde, itonde. Nakuburanira Mimi. Kwiba witonze, ariko hasi ibyo bintu wabyigiye, ko ibyo bintu mama atabidutoza, wabyigiye? Mama ntabyo adutoza, ko gira akaduhana. Ego. Umukobwa. None se guhana murumuna wacu no kumubwira yegegege? Yaravuze vugira ngo hasi. Yaravuze ngo Mimi ngaraje mburanire nyako nyako ajya kuvugana n'abahungu. Maze agatsinda ni imiziki, ni abahungu, nta kindi cyamutwaye uruhu n'uruhande. Ariko mureke mbabwire, uwo Mike ntiwasi wundi. Mike ngenda muzi Mike. Kandi ari wowe uvuze ngo Wa Biston. Uwa Kristo ni ninde? Wa Kristo ni Ariko ni agahungu kagufiya k'inzobe. Uwo niwe Mike. Aba babaziranye do, wabajyana. Reka mbabwire noneho. Oya, mureke mbabwire. Kwica nguyu. Kwica bugufi, mama yaratubwiye ngo tujye twumvikana nk'abavandimwe, sibyo? Uwo Mike ndamuzi, ariko Mike ni Uragize ute? Uramuzi? Umuzi nk'iki? Umuzi Ikintu kabyukira mu rugo iwacu, akazinduka aje kureba Priska, nta kintu Priska akora, ntazi ubuzima ngwiki, ubwo nicyo umuziho nyine. Uwo Mike sininamubona mu rugo, sinirirwa hano se, sininamubona mu rugo. Ye, oya, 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 oya. Namubona mu Parido, rugo. parido, parido. Ariko Umva ariko mbabwire. Priska nawe Ntabwo muri barumuna banjye mwese. Umva mbabwire, kandi bya Queen njye narakwiboneye gutya amaso ku maso. Warambonye, simbihakanye. Sibyo? Ariko ntabwo Nyine dukundana, uriya ntabisobanuro. musore abyukira mu rugo. Mu rugo nta mugabo ubamo, harya ngo urugo rutarimo umugabo ngo Ngo nuko papa nawe ari nicyo kintu Ngo gituma arasuzugurwa. nicyo kintu gituma bazana abo basore. Umva, reka nkubwize bindeye ukuri. mu mutwe. Nanakuburire Njyewe hakiri kare. murabizi ko mama mubwiza ukuri, njyewe ibintu ndabibwira mama. Utangire Yesu we. utangire uhindure imico n'imyitwarire, bitabaye ibyo kakuyengeyeho. Hari ikintu njya nibaza: kuki mama atatubwira ahantu papa yagiye? Iyo papa ari mu rugo, ntabwo bino byose byagakwiye kuba biri. Ariko mureke mbabwire, Priska muri kumubeshyera. Priska tujyana ku ishuri, turatahana, mu kigo tuba turi kumwe. Priska, niba uwo Mike barahuriye Okay, hariya ukirata ngo bamushimuta, mwari muri kumwe? Bamushimuta. Igihe tujya ku gipangu kumutoragura, mwari muri kumwe? Ntabwo Okay, nari ndi imbere, nawe ari inyuma yanjye. Wari uri he? Imbere. Ku ishuri muba muri kumwe, mutashye muba muri kumwe, mu nzira siko umaze kuvuga. Ariko ntabwo twari dufatanye, ntabwo twari dufatanye. Oya, mba mbabwire, ahubwo niyo yemera ikosa ni aryasabira imbabazi, kuko ngewe ibyo mvuga narabyiboneye, sibyo? Amaso ku maso. Warabikoze neza. Ntabwo ari inkuru mbarirano, nibyo niboneye amaso gusa. Namubwiye yuko n'uriya muhungu ndamwirukana, ndanamutuka, mubwira nabi, mubwira ko n'ikindi gihe. Uwo muhungu usaje araje ubusa azaguhikira. Ariko uwo muhungu niba hari njye Ibaze sinamo n'urugero. Ahubwo navuga niba akundana n'uwo muhungu. Ese Ngo Priska muhungu akamubara? gakora ibiyede, gakora iki, nta nubwo afite akazi kazima gashinga, ngo ni ibiyede, ngo ni ibiki, ni ibiki, ni ibiki, ni ibiki, ni ibiki, Makanya ni ibiki. nibarize. Ejo azajya gukora hehehehehe. Nta n'isoni. We. Ese nkubaze. Tuzadusebya. Ubwo nguko kuzi ko nta papa twigeze tubona mu bwana bwacu. Tuzadusebya. Ubwo ugiye ugasanga ari musaza wawe. Eh? Ugasanga ari musaza wawe, wabwirwa n'iki? Nese se byaba ari byiza? Byaba ari byiza Erega bakundanye. Queen, amaraso arakururana, ubyibuke. Yaba yarakururanye. Yaba yarakururanye. Yaba yarakururanye nyine bara Oya, umva. Reka tubanze tumubaze. Ariko Mimi, ka Queen kareke kareke. Numwumva, numwumva, aho atatunaniye ni he? Maze rero nyir'icyaha yirukanka ntawe umwirukanganye, sibyo? Tuza, kuko nta kintu cyo kuvuga wowe Reka ugifite. njye nkubwire. Uranyumva neza? Nkubwire, waragiye hanze. Tutazashwana. Baraje bamwita ku gipangu, bamushimuse. Nararize, ndarira, ndavuga ati: "Umva, murumuna wanjye afite ikibazo, huye n'ikibazo runaka." Ndatakamba, ndinginga, ariko atangiye kunyerera umuti, ndumuvura ijisho, bwacya kari guturumburira rinurumburire ngo ka Queen bakareka kuko nkubujije abasore, urumva ari icyaha bw'abo basore basa. Inama turi kukugira ntabwo ari ko tukwanga, ni ukuri umuvandimwe wacu ari nawe mwana mutoya, uri kumva? Inama tukugira, uri kumva? Wowe Biston ukundana n'uwo Mike Inama uzamunyere. tukugira yatuma uzabaho neza paka paka kugeza igihe uzapfira. Ariko rero nukomeza kwishora, wirirwa uzirukana n'abahungu, noneho ukanabazana mu rugo iwacu mu gitondo. Uziko nta n'ubwenge ugira. Ariko se ubundi uwo muhungu yaje ryari, ko nawe Ngo nabonye? ni inshuti, ngo nimba ari ngo yiwe, ngo na wa Biston, wa Biston se uwo ni wa Biston se ni umuhungu, ni umukobwa witwa wa Biston? Ni umukobwa. Nta maso, uwo mukobwa azanye n'uwo muhungu mwahuriye? Ni abasheri. Njye Biston tukiri abana twari inshuti kuva kera kugeza na n'ubwo turacyari inshuti, kandi turi inshuti magara, nta wamumpora. Ariko Nawagira ute? Murawagira ute? Tuzibanze wumve, chéri we ni Mike, si byumvikana? Mike yaraje mu rugo kugira ute? Ntabwo bikureba noneho. Ariko Prisca, wagakwiye kubaha abakuru bawe. Prisca, ca bugufi. Bipanga na Mike, ntabwo ari kubyumva. Ca bugufi nyine ubivuga. Kubera iki se uri kuzamura? Wakubashye bakuru bawe. Oya. Agendana na wa Biston, akagendana n'uwo Mike. Ngaho umva ayo mazina. Mimi kangubwire, suzi ukuri kose. Mimi, suzi ukuri kose, subizi ko tudakundana, subizi ko Biston turi. Ndabizi, n'uwo Mike ndabizi. Ntabibwirire Queen rero. Ariko nawe wagakwiye guca bugufi ukamubwira, nawe uri kumusunika. Ntabwo ari kubyumva, ngabimubwire. Ikigaragaza rero ko umaze kunanirana, ntuca bugufi ngo wumve ibyo bakubwira, ahubwo ni ugutera amazuru hejuru. Ajya abeshya na Okay, mama. noneho ngiye Ujya ubeshya gufata na mama. umwanzuro, ngiye gufata umwanzuro, uri kumva neza? Ngomba kugufatira umwanzuro. Icyo nzi cyo, nzasiga warahindutse. Nudahinduka, ndashaka ahandi hantu njya kugushyira. Ibintu ni Bakujugunye bibiri. hanze, ugenda usanga wowe wa Biston n'uwo ngo Mike ngo Nudahinduka, gushyira agapira hasi mpinduke, ndaje. Ariko mureke mbabwire, ntabwo twafata umuvandimwe wacu ngo tumushyire hasi, ahubwo Uko turamwigisha. twabayeho urabizi. Ndabizi. Uko twavutse urakuzi. Ndabizi. Ubuzima twakuriyemo urabuzi. Ndabuzi. Bwaracyaga mu gitondo tukajya ku ishuri, tuvuye gutashya, tuvuye guhinga, tuvuye kuba twacicura. Rero nta kuntu umwana yakura atuzanira ubugoryi n'ubuzima twaciyemo, urumva neza? Yewe. Urasohoka. Njya muri Amerika nkajya gukora akazi kugira ngo mbone minerval zanyu. Mama murabizi neza, ni akazi yigirira, uri kumva? None njyewe nirirwa mbaruhira, nyuma yaho muzaza kugaruka kurusha abantu. Ngayibaze. Murabura gukura ngo mwige, mwiteze imbere, namwe muzagera ahantu heza haryoshye hashimishije. Ariko ni ukwirwa n'abasore be mwayagaye, wayagaye, wayagaye. Mike. Queen, si muri iyi uvunitse. None? Wajya mu kazi kangahe? Ejo ngararushye, ngarananiwe, ngo najyayo wese bimumariye. Ariko ngenda umva ibyo Yewe. guterana amagambo, ibyo nimubyihorere. Ahubwo Prisca, wowe ubaha abakuru bacu. Akazi kanjye ni akazi kagifite uburyo na mama. Afite uko agakora. Wowe, twe turi ku ishuri, kumva, reka twige natwe tugere aho tugera. Okay, mushaka kubaho nk'ubu mu buzima twabayeho, ukuntu twize murabishaka, namwe tujya tubibakora. Murabyuka mu gitondo mukabona umugati n'icyayi, twe twajyagaho nta n'ibyo tubonye, urumva neza? Mujye mutubaza, twavutse mbere yanyu. Umva. Ariko muri mu Umva Prisca, ubutaha nta n'icyo shyira hasi muzongera agapira, utuze, ucishe makeya, kuko niwiha ibintu byo kunanirana, ndafata umwanzuro w'ibintu bibiri. Njya gufungura. Wifungura, ufungura ibiki? Kamba ari njye Ntabwo wigirayo. aho ngaho barakuzi. Reka mba ari njye wigirayo. Ubwo ngubwo niba abasore birirwa baza kugusura, ndampaka ihute ujya gufungura, aho ngaho ndakuzi. Waje gukora iki hano? Waje gukora iki hano? Ndi kukubaza n'ikindi gihe utazagaruka, uri kumva neza? N'ikindi gihe uje kureba nde? Uje kureba nde? Niba uje kureba nde? Uje kureba nde? Ndi kukubaza, uje kureba nde? Ntabwo twatetse. Uje kureba ukiri hano, nzongera kugusanga hano ufite ikibazo, uri kumva neza? Nzahita ngushakira njya kukubika, kuko ndabona warabuze ibyo ukora, warabaye inzererezi, uri kunyumva neza? Urandeba iki? Urandeba iki?